bakore ndaka ngize ngo binabyo ni byese amasheke ni nzu hasime cyane cyane ariko sha batuza namaze kuba ngiye mu cyane nyama zara munane ni kamwe kera yasa fashira mayonnaise oya ishira hare ya ntujye irya ariko ziko nta muntu umushuje urya mayonnaise gari kwa yo wasa ndabaremeye mujye mushimira mujye mushimira nyanyi urukundo tujye kwa munami marambere ndabale mesha ana ntango twa hanyu rya wita ajya mbaremera ariko namwe nuko ajya mu ngona yani umuntu bimara mbere ibi ngibi bimara mbere mbere ako njya kandi batangiye mbere se kuri urusenda rwinje ako se kufite mama queen umva se no ndamutse nkonye kwa mama queen nakwica mama queen irandanga mbere ya mara ko tubimara mbere cyangwa mwemera ese yakwemera kurya byarananiye ngewe mba ziko ndibe byo nako bisape ibyo byaraniye ako safu unagirinda urebe ukuntu utangiye kubijya vuba vuba no kama kunywa sanga kula baso no oya gawe konza yuko oya turabimara tu uwimana menye bari buhiya ibumbijana ibumbijana ndo abikuha ibumbijana Cameraman, ubi mara mera mui bumbisan. Una cu albicia mamasan. Oia? Chupase. Vreau doua mafara. Nu mai nici nu chibi chal. Ubi mera mera da mui bumbisum. Mui tum. Ubi bia este galum na ce cu aico. Zeu vunda cu argos. Ago miniu stand. Ubi mara mera da mui bumbisum. Nu tu bes. Noi andaiam cu argos. Ușa, am văzut canze, de canze. Îmi am șa cu cuița. Ia. Ia, nu gândi unde azi, n-a bun zicund. Nu am. Cum n-a cu zicund, da? E cum o sino he. Eu mă sino anim. Nu ai mă sino anim. E gupa. Nu ai mă sino anim, n-a bun zicund, da? Nu am. Kareka. Abundi. Yabantu bicaye gutya bagasangira. Nzovu wewe umusaza babyitaga ngo iki? Ubusabane. Ubusabane. Kandi usangira n'umuco. Usangira igihaza pe. Usangira n'umuco. Ntabwo usangira igihaza. Umwingi twe dutangana tugana n'ibintu by'ubwenge. Ariko sha batuza namaze kuba ngiye mu cyane nyama zara munane ni kamwe. Wewe bya kunane. Ariko ni wadutse. Safi. Uramaze? Safi. Abantu bashu bakunda inyama. Abantu bakunda inyama no bona se. Akoze inyama wazokeje muco mu wamunyereka. Zira ni. Zira ni. Ariyo zani. Abatabibonye namwe mwihangane Imana ibibahe ariko twakoze ikosa uzi ko na pasta na bishop noheli aba ari kuvuga ngo tubanze dusenge gusenga yapasese muri ibihe umva ni ukuri ko Imana ndumiwe nagutera inkonje uyu nawe yaba mu bitya turariye Imana yaduhaye turariye none nka pasiteri twicaranye bari kuvuga ati mureke tubanze dusenge none se ubu ni pasiteri boko ki nabyo ndabirya ntabukoteke muhina urasenga ngo uripango bishop uri papa bishop ahubwo nta hundi nkoro muri sengesho koko none umukristu w'imana ntabwo nshaka umuntu umbangamira nibaze wewe umwana wa mama Kosha. Nu e cea mai bună gusă. Da. Da, cea mai bună gusă. Co, merg să pui jamu. N-am asat atât nu niho. Nu, nu. Uzam, umanu te mă buiinga. Umanu ca, cu tihene. Mă buiinga. Nu, nu.
Nashambuze umutekano sigaye rifite. Ndata. Narisokaga abasirikare. Ariko Rwanda rwose rugira umutekano. Bampepera, bapepera. Nona harimo na twa dusimba twa petit frère twanje. Kwanzovu. Injenge. Eh. Ariko tupeka kutwa gusubira. Sa furarya. Ndarya. Uko abantu babyimishye buriya barya. Nakunye urusenge. Ntutaje akira dessert. Umutako live. Bakore subscribe ubu ntago ubu ko ndeba no yera bacura gutyo arya umuceri nawo baminyamara eh epirawo tuzaje kurya inyama umuceri w'impirawo ano nerewe yahita bacu nzovu atangira nyapeti nyinshi ndavuga ati eh ariko tengusuma ari kujya tutanwa kabone ke cyo ngebya byakunika oya muri yubonyereka cyo unuvuga ngo z'ikintu byica uhita ubona ukumanura eh ukamana no kumanura bya bindi mbega urusenda no heri amayo ko kunumeta nje nk'abashinwa eh bita basha bari kuguhamagara ndee wa mugore ndoretse iri kwaba urusenda byo ndwi bakunuriva mwamo nakonuza safi mwamo haru urusenda rwinzi siyo ntuza nyese nafite umugabo urusenda tamakunda ndumva mfite umugabo wahe hanze mwana hanze kandi nzova aho ko mfite uwa hanze wabize na nyama ba mama ije ndo burabize na eh nyama gwaye nyeyeje niki ni ihene cyangwa ihene bagaho ninye wa mugabo ramuzi na yo nakagufuka umuntu amuzi neza tuzaraga serivisi wa mbere yabimaze oya wimeme bya byabiri tuzova ngo mugabo ramuzi neza acera mwihera safi mugabo wanje safi nubireba urayimwimba aho wahinzu hasibe tabesha yego Reva ari ku ubanze umfata nk'indangamirwa nawo ngaragaza indangamirwa ngo sindi indangamirwa ayo ngabizwe ko ndi nyama niyo ndi bugwe akaguha kanyama ati ntago umuntu bagiye kumutamika agira eh oya ngiye gutabura nawo rahanye kandi umuswa akumpe mu kagutse ko ngiye mba hari muno njanye mbega urusenda we ushyire muri senda rwinshi awe ndareka ko bikona ni ntabwo nabireka ariko ruranyishe ngo tafira ngo uyu munini ngo ubyo bintu burya ngo yikunye cyangwa kwakira ngo yese nakonchera nyinshi ako kare eh ugire ngo waruzi ko kandi atari bukarye yavuzwa niki ngo Sofia urubaraje abantu sana ndinyama ngazi ko ngakunda kurya bazaturita mushise Umba. Ako na urya urusenda rwinshi nzovu. Muravuga iki ku bantu banini barya? Nari nzi ko buri urya urya dukeya. Mana njya dokepe. Oyo. Ugakurya byara munani ngo ni mashuti wa ndimbati. Abantu banini nese ubu ndimbati ni muto. Kugira ngo zumi ingira kamera kugira ngo urye akanyamugakire ku ruhande reba no hehe. Arimo kuraguza. Eh? Ahantu kuko Imana cyangwa ibyo bintu ni ibindi shaka ntabwo ntazi nahiri arabatanze nawe ayo ndatsindi ngo ngwaze nta kinya cyabo wa mbere nta kinya cyabo atabo wa mbere hari ibintu nabyo barabirya bakore ndaka ngize ngo ibintu nabyo nibyo nibyese nyamasheke ni kuri pe nyamasheke ni kuri uko ni nkweto uzambaye wazishyira muri frigo
Ono uru rusendura rusize. Ega baturuka hano kure. Ne bajya ishamba rya Nyungwe. Yo mpamvu ngo bageze kigenge ngo barakire. Nurusendara ruriye. Na kati mutima mubagira raguha. Ega nzovu nzovu. Ni umuntu w'umusaza. Umuntu mukuru cyane. Barya burafite imyaka ingahe? No bafite imyaka 32. 32? Nzovu wowe. Afite 42. Urani mama. Hako nanyi mushiki wanje. Sije nzovu se mushiki wanje. Yako buri reka ngwe sacha yo nayisubiza mu bana. Ba Olivia yabye mu kecu nka. Ako se ubundo mu kecu rimwe kabyana. Hako amunga. Imyaka 38 ubundo mu kecu. Wende yaba murumuna wawe. Wende erega oya. Na safi. Uracyaye mu rubyiruko. Mase tatu ni mnane mbandu musha ndu mukecu. Oya. Ntucyara muto rwose. Ne 35. Ni 20 eh 30. Ariko ntago uri mu rubyiruko. Nasuri no hari. Wowe nanza mu mwakibura. Uyu ne wone. Mwakiburungushana wowe nanza. Abakozi na mukecu. Yewe. Aje bangwe ni. Ntako ajya yivuga. 27 abantu bari. Bari ngo sase. Abo nabuze. Kona ibanza ari mukeda. Abutazi iyo beshi. Nyirizina. Ngiye kujuza 30. Se bano nakirida bagenda. Use ko batazidora. Ako nzovu we ntana zikenera. Turashimira abantu badukurikiranye twariye nitwabahaye ariko mwihangane namwe musi ni mu ni kwabahaye musi twabibonye namwe je muzayibonye mutakora yivuti umuntu uri kurya nawe aryoherwe nokuri aryoherwe kandi n'utabibonye yihangane ejo azabibona iyo muriye twirirwanye umunsi wose ni mume cyo bizuba ariko baguha wakoze akarya umuswa wakoze iki hoya cyo tuvugisha baguha ngo ibiryo baguha sibiki Baguhiki. Usonza se. N'ukenera kujya n'uzaze gucara imbere ya kamera. He. Nge ntago nsonza. Uri nyuma ya kamera? Ngo bagure. Twe turi gutemagura badufukabera. Wowe ngo ni baguhaye. Nange nyice. Siko ntamuye mugira. Kaswara zitayishye. Para zitayimwe nazo tukigira. Siko ntamuye mukigira ko. Ziki. Hanu umuntu sigaza. Habe no kunywa twa habe no kurya ngo tubaze tubasenge do. Ehe. Zofu, bwo ngubwira kana. Umuntu umupaho. Ehe. Nitwe twicaranye na bishop. Eh. Pasteur ino he. Ako sa nubwo ari pasteur. Turariye nkiyana se. Aha, nibyo nubundi twe tujye. Hoya, ngo nabisenge mu mutima bikiza bwe. Mu mutima ute. Ugomba kuvuga ati ubyeze wimugisha. Reka nkubaze akantu. Ari ukurongora umugore ukijijwe. Yego. Ariko atagukunda. Yego. No kurongora umugore udakijijwe.
ariko agukunda wahita mwica narongora vugisha narongora umugore udakijijwe nkunda wowe wowe narongora umugore ukijijwe utagukunda atankunda ari umugore ukijijwe ubwijwe pe yego ariko atagukunda na wa mugore udakijijwe umunyabyaha ariko agukunda ako kano baze ni mambe shase ntarongora umugore udakijijwe uhunde kuko impamvu eshatu ni iyihe umva abakristo b'iki gihe tuza ariko ntukajicimaza wowe panza akazi umva abakristo b'iki gihe tuza ariko impamvu narongora umugore udakijijwe ariko unkunda ejo nejo bundi yahinduka namuhindura nkamwerera imbuto kuko ankunda agahinduka buretse yavuze ukijijwe utagukunda ariko nukijijwe hanyuma ukijijwe bamwita Sanibarati bamwita Tobiya bamwita Geshem ara uramubwira ngo hinduka kuko ubwami bw'Imana buri hafi akubwira ati ibyo nange ndabizi ibyo ndagize twite ndabikurusha wamubwira akanyira ati ndakizaburwa nange ndahazi ariko umupagani for shushwa yuko ashobora kuvuga ati sheri ndagukunda wambwira ati niba unkunda kuko umugore wanjye hinduka uve mu byo urimo twizere Imana akabyemera uzatinde ukomereka ahantu uzatinde ukomereka muntu ajya guhora kujomba mu gisebe yego wabyumvise neza uzabane n'umuntu uzakomera wemera ko indangamirwa ihinduka yego cyane none se wirirwa buri munsi uvuga ngo indangamirwa kubera iki ariko indangamirwa mbi za satani urugero nk'iyi indangamirwa mufashe kamwe bino byarabyanye bimeze nk'ibyanira bimeze nk'ibishitani kubivuga warangiza ukareba nzo ukareba nzo ariko mana uyite imana tumandira mudatuma ko bazabarira ntunzonye ko wose ko bazayakata naba nanzovu bamukubise mu gihe ikintu cy'ambere rero noheli nkurikije kubyo ndi kunumvishe Safi yavuga. Biri seri. Noheri nuza nzova arabyemera. Eh, wowe kutabyemera. Avuga ati njyewe ndi Sodom. Eh. Nari ndi harana. Nubwo murape. Nari ndana. Wowe ukabihakana. Nyine uriya munsi, uriya munsi. Uriya munsi dukora cya kiganiro. Biri seri ye njye wumva ari ya Maria yaramamagaye. Kereva. Ndashaka kuza. Uyu so mutungura tukajyana. Eh. Hey. Kwa Safi. Kwa Safia cyangwa kuri uwo mugore wo ngo wa Safi uyu eh uyu turi kumwe hano yego kapurika Safi byabarimye atari mu biganiro iyo baba we nta bintu mba ndimo bibi kavuna umuhe ticara hasi ibihe ibihe mugisha kuri nukaje usebye nkareke ibigabo byabyita yo biri kuhanywera bibaze we agira kabare agira kabare se uruko yiwe ngagira ngo ibintu bita ngo abantu ngo baze ngo basangire ngo baganire ibaze ngo basabane yego ibaze urumva gusebanya Sawa. Wewe guma hamwe. Tuzagujyane tubwire abantu birinde indwara yitwa ubushita. Eh oya babu bagomba kubirinda. Iki? Ngo birinde barubaga. Birinde. Icyorezo cyateke cyitwa barubaga. Eh. Ngo ni barubaga. Icyorezo cyo gukora. Kona byumvise. Cyitwa barubaga. Minisiteri y'ubuzima yagisobanutse ugiye gufatwa iyo ndwara ahinda umuriro. Akarwara umutwe akanahitwa nohereka ngo umunsi watangiye guhitwa uzamenye ariko Safi reka mbaze nzova ikibazo nubwo tuba tumaze kurya turi no ku mutako live tujye twungurana n'ibibazo by'ubwenge twungurana ibibazo by'ubwenge ikigo cyitwa Minaroc urakiza Minaroc ndakiza Minaroc ntabwo ari ikigo ni minisiteri bahita Minaroc ikorera he ikora iki ikora nasobambaza ikorera ikora ibiki Minaroc Minaroc na Safi ntayazi Minaroc ni iki Minaroc nawe uyirimo Minaroc ni iki ngewe urusenda rwanyishe ntabwo ndi kubasha Minaroc ni iki Minaroc ni ishami rishinzwe ikiremwa muntu nka nohe yehe none nohe Minaroc ikorera he Minaroc ni oya ikorera gishushu ehe yes we ikorera he gishushu Minaroc ikorera Kacyiru
Okay. Ei, mamă, nu cozi cu panacea. Fakwa nkubye ahikorera. Ese umundi wa ntago yadusobanuriye. Minoroke harya tubweka ari iki? Nese ntago nagishubije. Niki? Ni ikigo. Ehe. Gikorera uruhande rwa ambasade y'Abanyamerika no kaci. Ikigo gikorera? Ako wagira kumbaza. Uwo ni umuswa mana. Umuswa se ninde wurabize? Ni ikigo cya secondaire. Ni ikigo cya primaire. Chano eri mu mureke. Iki? Ah ah. Wose ngo wowe nibo bizi. Mubaze ngo. Indangamirwa zituye hehe yego RBC urayize niho zituye RBC nyine urayize niho zituye tubwire ikigo cyitwa RBC nime yaba kubivuga RBC ni ikigo cy'ubuzima kikora iki nyine gishinzwe kureba ibyorezo byateye mu Rwanda wanduye sida nabwo uri icyorezo nasa nawe nago nje bwana ngo nishumurete Nai, mari kikubwira abantu bi. Yishumere. Inagiri ishinzwe iki? Ikorera he? Eh. Mbere yuko yimbaza ikorera. Yoko ahubwo arahaza cyane. Ikorera he? Ishinzwe iki? Nina Minagri ikorera he? Minagri. Kacyiro. Kacyiro? Minagri. Ku muhanda ujya kuri gorofa. Amatungo. N'imbere? Nese ishinzwe iki? Ishinzwe iki? Ubu nkubwo ishinzwe iki? Oya sabana. Ishinzwe kuzi kurumva Minagri. Niki? Ni ikigo. Ni ikigo. Gishinzwe kumenya ubuzima gatozi bw'umuntu harimo ihene harimo n'amapozi nawe ok ngo tubandurire we gishinzwe iki gishinzwe ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi ubuhinzi n'ubworozi iyo bavuga ubuhinzi ni uguhinga ukanorora Minagri na RBC bitandukaniye no Vumva Minagri RBC ni no kumva twa tu message baro batwohereza ngo mwirinde mwirinde kwana bimana mwirinde ibyorezo cyangwa se ni kigo nyine cyita ku buzima bw'uburenganzira muntu twigisha imico myiza okay sida igizwe n'inyuguti zingahe twagiye yego inyuguti nye ari sida cyangwa virusi rwara itera sida Virus nyine itera sida ariyo sida nya sida nyine sida sida yoga sida sindwa n'agahinda igizwe n'inyuguti zingahe enye iyihe ni iyihe sa i da a ari kurwara sida no gutera inda n'uwa wakora iki nakenda None se wajya gutera inda utarwaye sida ushobora no gutera inda ugahita urwara sida ahubwo uvuga ngo ari sida ninda tinya iki oya utinya inda kandi kandi uvuze ngo ngiye kugira ngo ndwaye sida natera inda ubwo ni uvuga ngo utinya inda erega impamvu atinya sida inda aranazihakana kabiri ehe kukubabasa ibibazo bibanje ukwezi ehe kuza mu gihe kimeze gute kugasura mu gihe kimeze gute nsiyo cyo ni kibazo wawe metere w'imyuka ukwezi ubikibaza babaje ukwezi kuza ryari kugaragara ryari ese kurenga ryari kubura ryari wose nawe ukwezi nyine yo kuje reka mugusubize yavuga ngo abakozi bagiye guhembwa ngo ukwezi kwashije nta bari ukwezi kuno kwapfuye kumushahara uravuga uko uheje mu kirere Yego. Byose biragendana n'amafaranga ariko. Byose bigendana n'akashi kwezi kurangiye. Ese ubona umwijima ryari, ubona umucyo ryari. Ubona ninjoro umucuka wona kumanywa. Ibintu bakuzi ko uri umusazi, uzi ko igihoni. Uri igihoni wowe, ibintu urimo urabaza ntago bihuye. Nahe. Umubyeyi. Nahe. Jari. Nahe. Isi igizwe n'imigabane ingahe? Yego. Yego, wigize profeta. Ako ngai amaraso ya yesa nyisa
Oite umigabane? Eh, imigabane. Cyangwa igizwe n'ibice binga. Oya, isigizwe n'imigabane ingahe wituyimbira amafaranga. Imibumbe. Oya, eh nibyo nibyo. Ni imibumbe. Ni imibumbe nyi. Buretse, nibyo rwose. Ni nine. Imibumbe nine. Naho imigabane mibumbe asubundi mibumbe n'imigabane ariko bitarukanye. Ntabwo bitabwa nibyo nyi. Nese, kwego turi kumu turi ku mugabane. Ku mugabane wuhe. Turi ku mugabane wuhe. Dakunani iki? Cyarane gute sikandi. Isikigize n'inguni zinga enye. Noheri aremeza yuko. Imibumbe n'imigabane ari kintu kimwe. Sibyo? Kandi ngo isigizwe n'imibumbe ingahe? Ine. Ine ama ngune. Ese nohe. Ufite imodoka. Ukaba ufite imodoka. Mu modoka wenda mama wawe na mama wawe n'umudamu wawe. Mama wose sport nyine ni kitekereza. Mama wawe n'umugore n'umudamu wawe. Bara ahantu nyine imvura iri kubanyagira. Yego. Wowe ufite imodoka kandi iyo modoka irimo wowe n'undi muntu muri butware. Yego. Ari mama wawe ari n'umugore wawe uze kuvuga ngo ntago ariho watwara inde kandi yomvura nizira mwiki uretse gato wijya kure my friend aba bantu bombi barakomeye ku buzima bwanjye urakoze ikindi nabantu bingenzi ku buzima bwanjye yego ariko umunyarwanda yaravuze ngo akabura nikaboneka ni nyina w'umuntu natwara mama wanjye umugore kandireka kuko n'ubundi umugore awuzaje Buretse nsobanure. Natwara mama wanjye kuko mama wawe niwe muntu utakugambanira. Mama wawe niwe muntu wakugirira imuhe wenyine. Umugore aguta ibyapa ejo ugafata undi. Ameze nka Coaster. Ni nkawe uramuta. Nabanza ngatwara mama wanjye. Hari abantu bavuga ngo mama wasenga ngo mugore ari kumenya ko yakubyariye. Hari abavuga ngo mama wasenga ngo wamubwira ngo uri gitara turyame wamaze. Mama wanjye ariho. Mama wase yakumara imbeho. Ah ah ibyo byihe n'ubugore cyo mama wese akugira yajya mu ndangamira umugore waje umugabo kapfa cyangwa se umugabo agapfusha umwe bavati nyondi bacura ndacyayifite ariko mama wawe urabonye ufite umugore yapfuye ntushaka uri n'umugore ukamenyera mama wawe ariko mama wawe apfuye nyama bavuga ngo akabone akaboneka n'inyina w'umuntu mama wawe yapfuye nkuvuga ngo wowe Inzovu yasiga mama queen akitwarira nyina mama sandine bose bose kuko abana se ni wabo bayo ndi mpfubye mama queen ariko se reka mbabwire mama queen aba mama babana banyu no mama sandine mama wa mugore mwarabyaranye yego abana bahinduye mpfubye gose urumva ari byo sha nta mugore wandukira mama wanjye je amezi mama wanjye abana mama wanjye akurerera wasize mama arapfa eh Wasize mama ku muhanda arapfa umwuzuru uramuhitana genda uje kubana na nyo igikomere wazagikira njewe ehe reka nge mba abagore buretse abagore mu Rwanda barahari byeshi no hanze y'u Rwanda abantu basize imfuki abana nabaga hita kuri mama wawe kanange bibarize noye mama wanjye niwe twa reka reka noye noye abagore ntaje mu byana n'umwana agatamu gutana kigendera wa mwana umufata ukamucya mu cyacu akamure eh mama wawe none nta bakecu none wa kugira abahita bambwira ngo wamubyariyo mujyari yo arabivuga yego ariko akubye akaramurera akubye nako muzo kwaramurera Umugabo yapfushije umugabo